ikintu cya mbere buriya no gutsinda ubutsinda kandi twabigezeho kuko niyo gahunda twari dufite uyu munsi uyu amace uyu munsi burya ikintu cyabayeho ikintu cya mbere nabashije kwanza kubaganiriza twaganiriye cyane turababwira agaciro k'iyi match kuko Rayon Sport twari tumaze 4 matches successive on gagne pas icyo kintu twabanje kwanza turaganira kera n'amateka y'ikipe turareba turavuga ngo Rayon Sport ubundi mateka yo ntabwo irakora match enye idatsinda iki kintu cyambere twabanje kwanza kubaganiriza kuko ubuyobozi bukora akazi kabo turababwira ikintu cyambere mbese tugomba gushaka insinzi byanze bikunze tubedetermine mu kibuga tubatangure match kuko nawo n'ubundi bafite ibibazo nk'ibyo dufite mais twebwe twarabyakira ariko ikintu cyambere tugomba kwinjira muri match hakiri kare kandi abahungu babigezeho bon urebye muri make mu buryo buri tactique impamvu nazanyemo iranze gukina na Blaise Muhari hagati nuko narebye ko iranze no mukinyi ukina ari itanga kuko twarebye ko bo bafite Piero bafite Sefu bakaba bafite Fabrice kuko nta wundi muntu ukina nishakamo hagati dufite kuko twarebye turavuga ngo umuntu wabishobora ni iranze malgré tout twamukinishaga ku Rwanda ariko twarebye ko Sefu na Iranze bakina presque ibintu bimwe kuko ibi byose ukuntu barwaye ukuntu bose ukuntu baba show mu mutwe nta kuko niyo mission twari twahaye Iranze ariko bayibonye ko yabigezeho gufata Yusef tukamukinisha hari imbere nuko twarebye ko ku ruhande atakaza cyane imipira kuko naramuganirije mu myitozo mubaza mbwira neza ahantu wakina udatakaza umupira ku buryo wabasha no kugaruka gufasha Mediane cyangwa abantu b'imbere avuga inyuma y'umwataka mwabonye ko yagerageje kubikora malgré que yagize ikibazo ariko tactiquement uko nasabye abahungu banjye babigerageje 95% ku ijana bebye iteka iyo udatsinda abafana bacu bakunda insinzi nicyo kintu cya mbere baba bareba kuko mwarebye ko twamaze gutsinda ibitego bibiri ukareba barimo baratumotiva ariko bonyine batariko batihaye icyizere ko tugomba gutsinda match kuko nitwe bwa bakteri twatwizeye neza ko tugomba gutsinda yego uyu munsi abafana ntabwo babonetse n'ubushize icyo nasaba abafana bacu nuko bagaruka ku kibuga ikipe ni yacu ni yabo kuko baretse kutagaruka ku kibuga ntabwo ari cyo ntabwo ari umwanzuro ibyiza nuko bagaruka ku buryo bagafasha abahungu bacu bakabaho morale kuko dore nko mu twatsinze yego hararimo abafana naho turabashimira icyo nasaba abafana bacu bagaruke kuri stade kuko ibyishimo bitangiye kuza ubu ngubu baze na match zitaha bazajya bataha bishimye okay Kwizera Olivier amaze 6 mois adakora imyitozo ari hasi kuko n'uyu munsi twagerageje mu myitozo kuko naramuteguye dukina nyuma y'amacya gorilla nimugoroba naramuhamagaye ndamuteguza ndamugira ko uyu match niwe ugomba kwikina ejo nibwo yahise ambwira ko yahise agira ikibazo cy'urutoki ahita ambwira ngo coach ntabwo ndi tayari kuko nshobora gukora save imwe ugasanga ngize ikibazo byagutera ikibazo mpita mvuga nta kibazo n'abandi barahari urumva kuko kuba tayari ari tayari ariko kuri we nubwo ataragaruka ça fait 6 mois ubu ngubu amaze nk'ukwezi presque 1 mois mais il travaille avant midi après midi chaque jour urumva ko soit harimo n'ikintu ariko ndizera ko match itaha azaba hari okay Ayubu we afite ikibazo urebye physiquement ntabwo ari tayari kuko turakora imyitozo ukareba avunitse ku munsi wa kabiri cyangwa gatatu kuko ntanjye ubwanjye njya nibaza icyo kibazo kuko tujya gukora physique gato tugakina ugasanga agize ikibazo n'ejo ubundi kwa gatatu nubwo yagize injury ahita ataha itajya kwa muganga mbese kugeza ubu ngubu ku byerekeranye uriya musore ntabwo ndabasha kubyumva ikibazo afite mentalement championnat iracyari mbisi ubushize nibwo navuze ko ishampiyona ntabwo yoroshye iyo ubonye amanota atatu urashimira Imana kuko kuba Rayon Sport yabashije kunganya na Gorilla ntabwo ari igikuba cyatsitse kuko buri etape amanota atanu ntabwo arimo amanota menshi yego na APR ifite ibirarane ariko iko twe tugomba kuzajya twireba kuko ntabwo tugomba kureba ngo ikipe ya mbere ifite amanota atanu kuko amanota atanu ntabwo ari menshi ni match zingahe ni match imwe avec Enil
ariko nidutsinda kwa kangahe kwa gatatu ufite match na Police ntabwo ari match yoroshye ariko tuzayitsinda nidutsinda kwa gatatu murumva ko iri equipe iza iturusha amanota 5 ishobora ishobora kunganya cyangwa ushobora gutsindwa cyangwa ushobora gutsinda c'est bon ariko turacyari muri competition matches ziracyari nyinshi cyane tugomba gukina urumva ko ntago twava mu gikombe twango twatanga igikombe kandi tukireba Youssef mvuna afite ntabwo iri grave kuko bamukandagiye kuri cheville kuko muri vestiaire nagenda muganiriza arambiye ngo ntabwo ari grave ku buryo nejo muri entraînement azakora ntabwo ari grave icyo navuga kuri Sanogo ntabwo ari umukinnyi mubi nuko akinye match nkeya ntabwo aramenyera ntabwo aramenyera usature ya championnat hano mu Rwanda kuko icyo tumusaba n'ubushize naramubwiye ko ndimo ndaguha icyizere cyo gukina ariko bizagera ahantu kino cyizere nza kikwambura ngiye abandi kuko abataka dufite akabane uri ukuntu dufite abatakabane ntabwo ari wowe nyine iyo utabashije gutsinda kuko nawe ari muri pressure ari muri pressure kuko nawe arabyumva kuko iyo adatsinze igitego nawe aba yumva ko hari ikintu kibura ariko icyo nzi cyo azakora ibyiza kuko yaracyari igihe il y a encore du temps les championnats on est en commencement ndabizi neza ko arimo aramfasha kuko yari kuba nta kintu na kimwe ari kumfasha ntabwo nari kumuha icyizere cyo kubanza muri match hanyuma kubyerekeranye numvise umuntu ambaza kubyerekeranye onana rafite 3 cartons jaunes rafite 3 cartons jaunes ariko yakoraga imyitozo na mu gitondo bakoze imyitozo abo mutabonye ariya mu kuri match kuko turacyari mu kazi turacyari mu rugamba turimo turashaka ukuntu ofira mesure tuzamura physique yabo tuzamura buri kintu cyose n'umwuka ukaba mwiza muri equipe ya Charles Sport buriya umuntu nakazagiye yiheba mu buzima iyo Imana iguha mu guhumeka ukaba ureba ukabasha no kuvuga icyo nasaba abafana bacu baze ku kibuga nibagira ikibazo abakinnyi bameze neza moralement bameze neza abayobozi bari hafi y'ikipe natwe ubwacu kuko ntabwo irarenga abafana icyo mbasaba nuko bagaruka ku kibuga ari benshi kuko match ya Police tuzabashimisha nkuko twabashimishije bake ariko ndabizi neza ahantu bari barishimye icyo mbasaba nuko mwaza mukadushimikira kuko imbaraga zanyu nizo zituma natwe zitwubaka zikatugirira akamaro iyo turi gukina.